turabasuje cyane mwese mukunda what 250 TV yacu yizewe ni channel ikugezaho byinshi bitandukanye birimo ubwenge bijyanye n'igikoni. Uyu munsi rero mu gikoni tugiye kurebera hamwe uburyo wategura ubwoko bw'amadenye. Denye nuko kuvuga amandazi mato yoroshye kandi ubona rwose aryoshye. Mbahaye ikaze rero ntabwo ubwiye ko wayategura, ndabereka ibikoresho bikenerwa kugira ngo uyategure, hanyuma nawe mu rugo wawe ushobora kuyategura ufata ifunguro rya mu gitondo rwose rimeze neza cyane. Ni twese bya dusenye Imana, mbahaye ikaze. Niba uri musiyasa kuri iyi channel ubikora ukanda kuri subscribe video wibuke kuyisharinga n'abandi bamenye guteka, kandi muri komantari umbwire icyo tuzagutegurira ubutaha. Ikaze. Icya mbere dukenera nyine ugomba kuba ufite ifarini. Turakenera kandi baking powder cyangwa se chopa mandazi. Dukenere isukari. Turakenera breba. Uramutse breba utayifite ushobora gukoresha margarine cyangwa se ugakoresha amavuta y'inka mu gihe ubasha kuyarya. Turakenera kandi amagi. Dukenere amata. Abanje kuyateka ariko yahoze. Dukenere bicarbonate de sodium cyangwa se bicarbonate of soda nziza nayo. Turakenera n'umunyu. Ibyo nibyo bikoresho tugiye gukenera, andi ni amavuta yo gutekesha. Ifarini tugiye gukonderamo turahera ku ifarini ku isukari. Isukari turashyiramo ibiyiko bitatu by'isukari. Niturangiza kubishyiramo turashyiramo breba. Breba turakoresha ikiyiko kimwe kinini cya breba. Ibi ngibi rero turabanza tubivange ukwabyo, breba ndetse n'isukari. Tumaze kubivanga tugiye gushyiramo ya magi. Hanyuma byose tubivange. Maze kubona ko uru ruvange rwivanze turashyiramo amata. Tugereranyije ari buze guhana na ya farini. Hano turashyiramo baking powder cyangwa se chopa mandazi. Utuyiko tubiri duto. Turashyiramo baking soda cyangwa se bicarbonate de sodium agace k'akayiko. Urabona ko ari gake rwose. Turangiza turashyiramo umunyu, nawo ni mukeya cyane, agace k'akayiko kugira ngo amabenye yacu aze kurushaho kuryoha. Tubivange. Maze kuvanga rero ugenda wongeramo ifarini gahoro gahoro. Ni iki gikombe kimwe tugiye gukoresha. Ukabanza ukavangaho igice cyayo, ukaza kongeramo indi nyuma.
dukeneye pate isa nifashe ariko ifashe mu gake mbese yoroshye. Pate yo gukora benye ntagomba kuba ikomeye nk'uko wenda wakora andi mandazi akomeye cyangwa se mukate. Oya, igomba kuba ari pate yoroshye nk'uko mubona ndi kuyitegura. Kayiponda rero kugeza igihe iza kunogera. Urakomeza ugaponda kugeza igihe ubonye ko ya pate ifashe ariko udafashe cyane mbese yoroshye. Kandi iyo ubona yoroshye cyane ibaye nk'igikoma ushobora kongeramo agafarini. Hanyuma rero ntabwo wirirwa utereka utegereze pate igimbe. Hoya, kuri pate y'amabenye tugiye kuyita tuyateka. Dukurikiza rero kuza mu gikoni. Amavuta twayashyize ku ziko yahiye. Dufite amavuta make mu gasahane kugira ngo tubumbe izi benye tuzaya tubanza dukoremo muri aya mavuta. Nk'uko ubibona twisige kugira igipondo kivuzufata ku ntoki, hanyuma urafata kuri ya pate. Iyi ni tekinike ushobora kubumbamo benye zikaza zimeze uko uzifuza. Turagenda tugira gutya. Tegereje ko amavuta nyine yahiye. Ubundi bakurikizaho kugenda uhindura za benye. Ubona ko amavuta yahiye ariko noneho tumaze kuzishyiramo umuriro dusa nk'abawugabanyije kugira ngo za benye zitaza gushirira. Yego, ugakomeza rero ukaziteka kugeza zose zihiye. Shyiramo n'izindi. Ugakomeza ukagenda uyahindura ku muriro muke, hanyuma rwose ukareka gashya. Kayamazamo akanya kugira ngo nomo imbere ashye, kuko hari ikosa umuntu ajya akora akabona inyuma amandazi yahindutse kuriya kagira ngo yahiye kandi atarashye. Ubundi rero y'amandazi yamara gushya tukayarura. Tukayarura tukayareka agahora. Urabona ko rwose ari amabenye asa neza cyane. No kuryoha turaza kubumvira uko bimeze. Tugateka n'ayandi. Yego, urabona ko rero n'ikindi cyiciro cy'amandazi kiri hafi gushya. Amabenye ameze neza cyane. Amabenye yabonetse. Ubona ko rwose arasa neza. Tugiye gukurikizaho kuryoherwa.
kugira ngo urabibone. Uburyo yoroshye, uburyo asama imbere, amandazi meza rwose aryoshye. Karibu. Turafatisha igikoma. Iki gikoma ni akawunga cyangwa se ifu y'ibigori harimo n'amata. Nkundi karyoherwa. Kirindazi. Usomeza n'igikoma. Ifunguro rya mu gitondo. Ndabashimiye cyane rero mwese twabanye mu gutegura iri funguro rya none. Tuzasubira ubutaha rero mbararakira no kuziga irindi somo. Mukandi subscribe muri benshi kugira ngo amasomo tuzayabacika rero. Bye bye. Bon appétit.